Kw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Nyagasani, ni wowe Roho yanjye irangamiye, Mana yanjye ndakwiringiye, sinzakorwa n'ikimwaro. Kristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Mbanje kubashimira kandi nkomeje kubashimira mwe mwese mukomeje gufata umwanya wanyu mukaza hano gukurikira inyigisho, amasomo, inama n'ibindi bitekerezo byinshi bitandukanye kuri shene yacu, shene yanyu ya Yesu Kristu na Bikira Mariya. Muri abantu b'agaciro nimugire amahoro ya Kristo. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira muri iyi minsi hari byinshi byateye, hari abantu benshi b'abahanuzi biyita abahanuzi, ariko kandi washishoza wareba neza ugasanga ari abantu bakorana n'imyuka y'umwijima, imyuka ya Sekibi, ari abantu bakorana n'imbaraga mbi, ari abantu bagirana ibiganiro n'abapfuye ndetse bagakora ibishoboka byose kugira ngo barohe abantu benshi mu mwijima. Nibirura mu ntama, bamenye kandi ubirinde. Mbere yo kugira ngo tugire icyo tubivugaho kuri uyu munsi Uhoraho yongeye kuduha kubw'ubuntu bwe n'urukundo rwe, reka tubanze dusome mu gitabo cy'Ivuguruamategeko, umutwe wa 18, umurongo wa 10 kugeza ku wa 12. Muri mwe ntihazaboneke umuntu utura Imana umuhungu we cyangwa umukobwa we amujugunya mu muriro. Ntihazaboneke umuntu uraguza cyangwa ukora imigenzo yo gutongera undi amarozi, yo kuragura, kuzinga, guca inzaratsi, gushika abazimu n'abanzi, cyangwa se kuraguza kubapfuye. Kuko ukora ibyo wese Uhoraho amuzira akamwanga urunuka. Kandi bene ayo mahano niyo yatumye Uhoraho Imana yawe amenesha ayo mahanga imbere yawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi twongeye kugirirwa ubuntu kugira ngo twungurane ibitekerezo, dusangirire hamwe iri jambo ry'Imana.
rije kongera kutwibutsa ikizira kidakwiriye, rije kongera kuduhumura kugira ngo turebe neza tumenye aho dukandagira uyu munsi muri iyi si turimo. Hari ibintu byinshi by'ibyaduka, cyane cyane ntanze nk'urugero mu gihugu cyacu cy'u Rwanda usanga hari abiyita abahanuzi barenze umubare, urugo ku rundi mu nzira sinakubwira, ahantu hose uhasanga uwitwa umuhanuzi, ugasanga bafite imikorere iteye ukundi kuntu idafite ihuriro n'imikorere ya Data uri mu ijuru. Iyo ushishoje usanga benshi muri bo bakoreshwa n'imbaraga mbi, imbaraga za Sekibi, imbaraga z'umwijima. Ijambo ry'Imana dusangiriye hamwe uyu munsi rero rije kutwibutsa ko Uhoraho hari ibyo yanga, cyane cyane kuba mwemera, kuba mukunda, kubemeye kwitwa abana be, kubo yita abana be muri Kristo Yesu. Ni ukwirinda izindi mana, kwirinda ibigirwamana, kwirinda kubangikanya imana y'ukuri n'ibigirwamana, kwirinda kuba abantu baraguza cyangwa bakora imigenzo yo gutongera abandi amarozi, kwirinda kuraguza, kuzinga abandi, guca inzarati, gushika abazimu n'abanzi, cyangwa se kuraguza ku bapfuye. Ibyo byose Uhoraho abyanga urunuka, kandi n'ubikoze ahinduka rwose ikizira mu maso y'Uhoraho. Tuributwa ko bene ayo mahano ariyo yatumye Uhoraho Imana yawe amenesha ayo mahanga imbere yawe. Ayo mahano niyo yatumye Uhoraho ashyira kure abanzi bawe. Ayo mahano bakora, ayo mahano y'uruterashozi, y'urukozasoni, aho benshi usanga mu makipe yabo cyangwa se mu nsengero zabo badatinya kwambika ubusa abantu baje babagana, bakabambika ubusa mu ruhame, babakoreraho imigenzo ya gipagani ngubwo barimo kubavurisha umwuka wera cyangwa se roho w'Imana. Abo bantu uyu munsi akira ingabire y'Imana kugira ngo ubamenye, ubirinde kandi ubagendere kure, kuko n'umwanzi Sekibi witwikiriye urumuri rutari rwo. Yaje ari ikirura ariko yihinduye intama. Niyo mpamvu hari benshi bayoba, niyo mpamvu hari benshi bahobagira, barindagira, basharajara, ugasanga umuntu ntazi aho asengera, ugasanga umuntu araha ejo arahandi, ukagira ngo Imana ni nk'agatenesi k'abana, bahisha undi agahishura, gutyo gutyo. Imana ntihinduka, Imana ni Imana. Kristo Yesu ejo yaratubaje ati, ushaka gukira? Nta wundi mukiza uretse Kristo Yesu, nta wundi mukiza uretse Kristo umwami, umwami w'abambwe, agapfa kandi akazuka. Yapfuye kugira ngo udapfa, azuka kugira ngo ubone ubuzima, kandi ubone ubuzima buhoraho, ubugingo bw'iteka. Vinyuma y'ibigirwamana, vinyuma y'ibirura byihinduye intama,
vinyuma y'iraha ry'iby'isi rikubuza gukunda Imana no kuyegera. Ndabizi urakanuye, uravuga uti ninjya hariya ndabona inzu nini, ndabona etaje, ninjya muri bariya ndabona imyenda myiza, ndambara mberwe, ndarya umuceri, ndarya amafiriti, ndarya iki ndarya iki, nibyo bisigaye bigezweho. Aho usanga umuntu mu buhamya bwe ari amafiriti, umuceri, inkoko, ngibyo ibyabatwaye bituma tutabona Imana y'urukundo. Dushaka ibintu ntidushaka Imana n'abayo. Uyu munsi kanguka, kanguka uhumuke, saba ingabire y'ubushishozi uyikoreshe, dore ko benshi bayiryamishije bakayorosa bakayipfundikira rwose bakabuza abayifite kuyikoresha kugira ngo abaherwe batabavaho. Ingabire y'ubushishozi ntigikoreshwa. Umuntu abona ikibi n'ababi akavuga ati bariya ni beza kandi bari mu byiza, bakora ibyiza, dore rwose banasa neza, bambara neza, barya neza, batuye heza. Ibyo bitandukanye n'Imana nyamana. Imana ntiyerekani ibintu, Imana yerekana ubumuntu muri roho wayo. Iyo ufite Imana uba ufite byose. Iyo ufite Imana uba ufite ukuri, ubugendera mukuru, ubukunda ukuri, uba wirinda kwikunda by'agakabyo, ugakunda abandi nk'uko wikunda, ukirinda kwirata, ukirinda ubwibone, ukirinda ikitwa ikibi cyose cyagushyira muri ba bandi biratira ibyo bafite, aho kwiratira muri Kristo Yesu. Uyu munsi humuka, umenye ko ibintu ari ubusa. Gutunga ibintu ni byiza, ariko gutunga ibintu nta mana birutwa no kutabitunga. Hari benshi tubona bagenda bakabisiga. Hari imyuzure ikunze kubaho, tukabona inzu yari ikomeye, yari ihagaze, y'abaherwe rwose irarindimutse, mu isegonda imwe irasenyutse. Icyo cyagakwiye kukwereka ko ibintu ari ubusa. Ariko kubera ko wihumye amaso, ushaka gukomeza kugendera mu iraha ry'iby'isi, niyo mpamvu wemera kuba impumyi igenda irandaswe n'indi mpumyi, maze ukagenda, dore ko mu nsengero nyinshi zahindutse mu tubyiniro, hahandi abantu babyina uko bashatse, bagahenagurika, bakambara ubusa, bakagira gute, ngubwo barimo kubyinira Imana. Yamaze ntibabyinira Imana, ahubwo bararamya ibigirwamana byabo, bararamya ya myuka ibakoresha, bari guhimbarwa rwose, batwawe ahahandi umuntu atabasha kumenya ko ari mu nzu y'Imana. Za mbyino zabyinwaga n'imandwa zambaye ubusa, za mbyino zabyinwaga n'abasinzi mu tubari, za mbyino zibyinwa nta soni ku maso, ngizo izisigaye zibyinwa n'abakristu bakabyina cyane ngo ubwo bageze mu mwuka. Uwo mwuka ntawuriho, ahubwo n'izindi mbaraga mbi zibakoresha kugira ngo bayobye benshi, barindagize benshi, bahobagize benshi, maze n'abaje gusenga by'ukuri bababuze gusenga, ahubwo babarangarire. Kristo Yesu ati, inzu ya Data ni inzu yo gusengeramo, none mwayigize inzu y'ubucuruzi. Uyu munsi araje arakubwiye ati, inzu ya Data ni inzu yo gusengeramo, none wayihinduye inzu yo gukiniramo tiyatere z'urukoza soni, ubeshya abantu kuri kubigisha, ubeshya abantu kuri kuvuga ijambo ry'Imana. Hahandi umuntu atangira akavuga yivuga kuva mu bwana kugeza akuze, ariko ntiwumve izina ry'Imana, ukajya wumva umuntu avuga ati Yesu, Yesu, haleluya, haleluya. Ibyo benshi babikoresha bajijisha kugira ngo bayobye benshi,
Aha rero wowe ujya gusenga ushaka ibintu ibuka ko iyo ufite Imana iyo ufite Yesu Kristo uba ufite byose kandi ijambo ry'Imana rirakubwira riti shaka shaka Imana uyitunganire maze ibindi izabikongerera. Iyo ufite Imana uba ufite byose kuko Imana niyo itanga byose isumba byose kandi ishobora byose. Nuko shitani ijyana Yesu ku musozi muremure imwereka ubutunzi bwose iramubwira iti nupfukama ukandamya biriya byose ndabiguha. Nupfukama ukandamya biriya byose ndabiguha. Ese waba wibuka icyo kigeragezo? Shitani ntiyatinye gushukisha ibintu umwana w'Imana ndetse Imana nzima. Kura amaso ku by'iyi si. Shitani iragutegesha amazu, imyenda, ibiryo, amafaranga n'ibindi byinshi, ariko irashaka kukunyaga. Irashaka kukunyaga ubugingo buhoraho. Irashaka kukugira impumyi maze ubeho urindindagire, urindagire, uhobagire kugeza ubwo uzagwa ruhabo. Uyu munsi shishoza kandi usenge, usenge by'ukuri. Pfukama usenge. Hamagara Yesu umubwire uti Yesu ndakwizera. Ngwino, ngwino mu buzima bwanjye. Ngwino unyobore, ngwino umurikire, ngwino umpure umuri kandi umpe imbaraga zawe kugira ngo mbashe gutsinda. Nemera kuri Kristo Yesu Nyagasani. Nemera ko uri umukiza. Nemera ko ubuzima bwanjye wabungaruriye ubwo wemeraga gupfa. Nemera ko unkunda kandi utazigera untererana. Ndakwakiriye mu buzima bwanjye. Ngwino Nyagasani Yesu. Ngwino twibanire. Numara kwakira Yesu muri wowe ukamuha rwose umwanya wo kugira ngo abe ari ukorera muri wowe uramenye ikibi ndetse ukirinde na bagenzi bawe uritandukanya n'imbaraga zose z'umwijima wirinde kwirukanka ushaka abahanuzi ngo bakuhe ngo ibizakubaho ejo n'ibindi n'ibindi. Urahita utandukana n'izo mbaraga kuko izo mbaraga kenshi na kenshi n'imbaraga ziyoboka inzira y'ubupfumu. Niho hahandi usanga buri munsi ushaka umuntu kukubwira ibyawe. Kristo ari muri wowe, musabe akubwira ibyawe, musabe akumurikire. Impamvu wirukanka inyuma y'abahanuzi nuko umenyereye kubaho uraguza cyangwa se nuko wabanye n'abantu babaho baraguza. Twamaze kubona ko Imana ibyanga urunuka. Irinde ubupfumu aho bugiva bukagera. Tandukana n'izo mbaraga mbi zose. Niba warazinzwe saba Yesu arakuzingura. Ntabwo ukeneye kujya mu bapfumu cyangwa gushaka abahanura b'inyoma kugira ngo bagukorereho ubufindo maze noneho baguhambirire mu mwijima hahandi utazabasha kwikura. Benshi bibeshya ko bakize, nyamaze indwara yawe barayifata bakayimurira ahandi
ugakira hamwe ufatwa handi ugakira hamwe ufatwa urundi rugingo gutyo gutyo ugahora mu nzira ugasanga uti muntu w'Imana dore noneho bya bindi byarakize ariko dore narwaye ijisho ijisho rikavaho uti noneho narwaye ukuguru narwaye amaboko narwaye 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 icyo kikwereka imbaraga zibarimo Kristo Yesu arakiza ugakira ntabwo Kristo Yesu agukiza ngo wongere umusubireho ako kanya umubwira uti hahandi hakize ariko noneho dore mfite n'indi ndwara Yesu agukiriza rimwe Sekibi arakubeshya ntabwo akiza ahubwo arakurindagiza agahinduranya indwara zawe nkuko akora ubufindo cyangwa se maji ukagira ngo wakize kandi noneho wabaye indembe wageze no mu mwijima umwijima wicura burindi hahandi utaramenya aho unyura naho utaranyura kanguka angi kibi kanguka wishakira ubuzima mu bapfu wishakira ubuzima mu bahanura binyoma wishakira ubuzima mu birura byihinduye intama egera Kristo Yesu mukiza wawe aragukiza kandi araguha ubuzima niwe ntama w'Imana ukiza ibyaha by'abantu arakugirira imbabazi kandi araguha amahoro uyu munsi irinde ikitwa ikibi cyose ubeho kandi ubeho uri kumwe n'Imana muri Kristo Yesu uyu munsi abana bawe wibatura Sekibi ahubwo bature Imana, Imana nzima, se wa Yesu Kristo. Hanyuma, witandukanye n'ikibi cyose, wirinde kuraguza niba ujya kubaraguza mu bapfumu, wirinde gutongera abandi niba usanzwe uri umurozi, kandi wirinde kugira uwo wifuriza ikibi. Irinde kujya mu bapfumu bashika abantu, bashika abazima n'abapfuye bashika abo wita abanzi bawe kuko nubwo babakoreraho iyo migenzo mibi ariko birarenga bikakugaruka kandi bikinjira mu rubyaro rwawe kugira ngo uzabyikuremo bisaba guhindukira ukava mu byo urimo ukegera Kristo Kristo akagukiza ukabasha kuba umuntu muzima ukabasha kuba umuntu ugendera mu rumuri wanga umwijima irinde kuba umukristo w'Imana y'ibitangaza irinde kuba umukristo ushaka kumenya ejo hawe kuko ejo hawe hazwi n'Imana kandi niba witwara neza niba ukunda Imana niba wubaha Imana ejo hawe uhasanishe n'uyu munsi kuko ubuzima uri mu uyu munsi nibwo buzabyara ejo hawe ejo hawe hazabaho mu bugingo buhoraho tangira kakanya tangira uyu munsi wanga ikibi tangira uyu munsi ukunda urumuri wanga umwijima tangira uyu munsi ukura amaso ku by'isi bya bindi bikubuza gukunda Imana no kuyisanga kora kora Imana iraha umugisha imirimo y'amaboko yawe irinde ubukungu utazaho buvuye irinde ubukungu kuye mu bapfumu no mu bahanura binyoma ibyo bagushukisha nubyakira bizarangira bakunyaze bakwambura ibyawe n'abawe ndetse bakunyaga ubugingo buhoraho itandukanye na Sekibi anga Sekibi n'ibye byose mutsinde mutsinde kuko Kristo Yesu yaramutsinze akira Kristo umukiza wawe akira Kristo umwami wawe akira Kristo Yesu ntama w'Imana ukiza ibyaha byacu ibyaha by'abantu
nta wundi mukiza uriho uretse Kristo Yesu. Niwe twese dukirizwamo, maze muri we tukitwa abana b'Imana. Irinda biyitirira Imana. Uzababwirwa n'imirimo yabo, uzababwirwa n'imbuto zabo. Ntacyo baguhisha uretse ko wihuma amaso. Handi bakubwira Imana, ariko ntibakubwire ububi bw'icyaha ndetse n'uko wakirinda. Ahubwo kenshi na kenshi ugasanga baragukoresha ibyaha, baragukiniraho. Kakubwira ati umva rero wa mugore we, wa mukobwa we, dore warazinzwe none kugira ngo ukire, ngwino igira hariya dusambane, maze nkuvure nkukuremo iyo myaku. Abo ukwiriye kubamenya, uretse kwihuma amaso, ninde utazi ko ubusambanyi ari icyaha. Ahandi ukagenda uti dore rwose ndahinga sineza, ndakora sinsarura, amafaranga nakira sinza hajya. Akakubwira ati ubwo bimeze gutyo, genda unzanire ibihumbi 500 cyangwa se unzanire ibihumbi 100. Rwose kuva uyu munsi ndakwirukanaho inyatsi, ntuzongera kubura amafaranga mu mufuka wawe. Arakubeshya, ahubwo ashaka kukunyagana duke wari ufite. Ndabizi hari benshi baguza amafaranga yo kujya gutanga muri abo bantu biyitirira Imana, ugasangaho kugira ngo ugire ubutunzi bwawe buvuye ku Mana, ahubwo ugiye mu madeni, wanyanganyijwe, waryaryo, wabeshywe, ukabashyira n'ibyo udafite. Itandukanye n'izo nkozi z'ibibi, itandukanye n'ibyo birura byihinduye intama, itandukanye n'abahanura b'inyoma, itandukanye n'abo banzi ba Roho Mutagatifu biyitirira Roho w'Imana, ariko bafite roho w'uburyarya, roho w'ubuhendanyi, roho w'ubushukanyi, roho w'ubwibone, roho w'irari ry'amafaranga n'iby'isi byose. Itandukanye nabo. Emera Kristo, umwemerere ature muri wowe, umwemerere agukoreshe kandi akorere muri wowe, maze aguhe umukiro. Kristo ni umukiza, n'umwemerere aragutabara, n'umwemerere aratura iwawe, arabana nawe, arakurinda ikitwa ikibi cyose, kuko ni umukiza. Yaratsinze kandi azahora atsinda. Yatsinze umwanzi, yatsinze urupfu, yatsinze se ikibi n'ibye byose. Niyo mpamvu n'umwemera nawe uzatsinda byose muri Kristo Yesu. Komeza usenge, ntucike intege, kandi wemere wakire urumuri kugira ngo utsinde imbaraga z'umwijima, kandi utsinde ibinyoma byose. Mukomeze mugire umunsi mwiza. Imana ibahe umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu ndakwizera, Yesu ndakwizera, Yesu ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. N'abataguhungiraho ubasabire, cyane cyane abatoteza kiliziya y'umwana wawe. Mwamikazi w'amahoro udusabire. Yosefu mutagatifu udusabire. Yeah.
Ku izina ry'Imana Data, na Mwana, na Roho Mutagatifu. Amen.